Muraho neza abakunzi b'Inyurabwenge Nyarwanda. Uyu munsi tugiye kumva aho insigamugani "Yazindutse iya rubika" yakomotse. Uyu mugani baca bagira ngo "Yazindutse iya rubika" bawuca iyo babonye cyangwa bumvise umuntu wazindukiye aho bakengaga. Nibwo babaza bati: "Ese kuki naka yazindutse iya rubika?" Wakomotse kuri Rubika, murumuna wa Mashira ya Nkuba ya Sabugabo Umubanda, mu mwaka w'1400. Kuzinduka iya rubika rero si ukuzinduka mu nkoko za mbere, ahubwo ni ukuzindukira aho bakenga. Umuntu ashobora kubonera ibyago nk'ibyo Rubika yaboneye mu nzira yazindutse. Uwo mugabo yabayeho ku ngoma ya Mibambwe Sekarongoro, yari umubanda utuye mu Kigina cya Ndiza, akanaba mwene se wabo wa Mashira. Ubwo yari murumuna we, kandi bari abahanga bo kuragura, hamwe na mwishywa wabo Munyanya. Ubwo Mashira yari afite ingo eshatu: urwo ku Ndiza, urw'icyubi cya Rutobwe muri Rukoma, n'urwo mu Kivumu cya Nyanza i Nyabisindu muri Butare. Nuko Mashira abonye Rubika na Munyanya ari abahanga bo guhanura, abategeka ko bajya bakuranwa kuza kumufasha, kuko yasangwaga n'abantu benshi bamuhanuza. Kuko kandi yakundaga guhanura nijoro akangutse. Uwo mwene se wabo Rubika nawe yakundaga kuzinduka kugira ngo bafatanye guhanura mu gicuku rubanda bicuye. Igihe cye cyagera akaza, akaba ari we ukangura Mashira. Mwishywa wabo Munyanya akajya abibona mu mutwe w'ubuhanuzi, agasanga nyirarume Rubika azagirira ibyago mu nzira. Bigeze aho aramwihererana ati: "Mubyeyi, ndagusaba kutazajya uzinduka ujya kwa Mashira, ahubwo ku gihe cyawe ujye urarayo kandi urebe ko utahabura uburyamo cyangwa ikigutunga." Rubika aramureba aramusuzugura, aramubaza ati: "Harya ubuhanuzi ukangisha ni ubuturuka kuri nyoko?" Ubwo Rubika yavugaga mushiki we, nyina wa Munyanya. Munyanya aramwihorera, yanga kubwira nyirarume nabi, barazibukirana barataha. Bombi bamaze kugenda, Rubika ntiyemera kumvira mwishywa we, akomeza ya ngeso yo kuzindukira kwa Mashira. Bukeye mwishywa we yongera kumubaza, ahengera Rubika ari kumwe na Mashira, arabegera ati: "Babyeyi, hari icyo nshaka kubabwira." Araterura ati: "Rero Mashira, nabwiye Rubika ngo areke ingeso yo kuzinduka azi iwawe, ngira ngo atazabonera ibyago mu nzira, ariko aranga aransuzugura, kandi narabibonye azabizira." Mashira abaza Munyanya ati: "Mbese ibyago ubona azagirira mu nzira ijya iwanjye ni nk'ibihe?" Munyanya ati: "Natihana kuza kukubyutsa ijoro ryose azabonera ibyago mu nzira, kandi azaba iciro ry'imigani imwokame mu Rwanda atakinariho." Mashira na Rubika baramuseka bati: "Mbese ihanura ry'abakobwa ryaturutse he?" Ubwo bavugaga mushiki wabo, nyina wa Munyanya. Ngo haceho iminsi, Mashira ava icyubi ajya mu rugo rwe rwo ku Kivumu cya Nyanza. Agezeyo ahasanga abaje kumuhanuza batagira ingano. Niko gutumira Rubika ngo aze gufata igihe abone uko amufasha guhanura. Rubika araza yitaba Mashira barahanura, ariko agacumbika mu Ruhango rwa Mutakara na Nyamagana. Akajya avayo mu ijoro akabyutsa Mashira bagahanura, bwacya agasubira ku kiraro cye mu Ruhango. Umunsi umwe ahageze asanga yagemuriwe. Aha abagaragu b'inzoga baranywa barasinda. Bagiye kuryama abategeka ko baza kumuzindura. Bamaze kuryama, Rubika akangukira hejuru by'akamenyero ke. Ahamagaye abagaragu ntihagira uwitaba. Ubwo hakaba ku kwezi, akeka ko yakerewe. Agenda yiruka, abagaragu bagisinziriye ntibamenya ko yagiye. Yiruka amayange yose akeka ko ari umuseke, kuko yari yashutswe n'ukwezi. Ngo agere mu Butansinda bwa Kigoma na Muyange, ahura na Bihehe ziramufata ziratanyaguza, ziramugabagabana, ubuhanuzi bwa Munyanya bwuzura buryo. Abagaragu ba Rubika bakangutse basanga yandurutse kare, bashyira nzira baramukurikira. Bageze kwa Mashira baramuheba, bamubajije Mashira arabahakanira. Ubwo Munyanya akaba arakubita agatwenge ati: "Wowe Mashira, uko ureba ibisimba ntibyamuriye?" Mashira ariyumvira mu buhanuzi bwe ati: "Murumuna wanjye Rubika yapfuye koko." Ubwo bubu bwa kabiri Munyanya arusha Mashira guhanura, kuko mbere yari yarahanuye n'ibya Nyane. Nuko ubuhanuzi bwa Munyanya bwogera buryo. Rubika koko ahinduka iciro ry'imigani, baba bumvisha umuntu wazindukiye aho bakenga bati: "Ese ni kuki yazindutse iya Rubika?" Ubwo bakaba bazirikana inzira Rubika yanyuzemo akabona amakuba agapfa. Kuzinduka iya Rubika ni ukuzindukira aho bakenga, ahashobora gukurura amakuba. Murakoze, tubararikiye gukomeza gukurikira inkuru, insigamigani ndetse n'imigani biri kuri uru rubuga.